bari bagiye kumwicira hagati, Imana imutabarira hagati. Imana yambwiye ngo hari abari bagoswe n'ibintu bishaka bakorwa n'isoni. Ndi gusenga yambwiye ngo nze mbatangarize ngo ibatabariye hagati y'ibyari bibazengurutse. Bihera mu isi y'umwuka, ariko bwaca ikabivana mu isi y'ibitagaragara ikabizana mu isi y'ibigaragara. Ibintu duhagazemo uyu munsi byabanje mu isi y'ibidafatika. Aho duhagaze uyu munsi Imana yabanje kuhavuga mu isi y'umwuka. Kandi kimwe mu bituma gikunda, ivuga ibintu ubona nta shusho bifite, ikakubwira uburyo ikugiriye neza waba uraye. Kandi kimwe mu biranga ko Imana ivuze, reka nyibibutse, murakizi, ivuga ibintu bidahuye n'igihe duhagazemo. Igusanga bagusohoye mu nzu